Nongeye kubashimira nshuti bakunzi bacu nshuti za Verite TV mukomeza kwibanira natwe aho muherereye mu mpande enye z'igihugu zigiye zitandukanye amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengera bwaryo ndetse no mu mujyi wa Kigali no mu ntara ya gatanu ya diaspora turabibona ko mudukurikira muri benshi cyane by'umwihariko mwe muherereye hari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuko imibare igaragaza ko ni mwe benshi mudukurikira muri hanze y'igihugu ndetse n'abahari n'abatu hari mu gihugu cya Canada abanyazambia turababona hano mu gihugu cya Afrika abagande turabibona ko mudukurikira ndetse n'abanywanyi b'abarundi turabibona ko mudukurikira rwose mwaserutse neza cyane mukaza kwibanira na Verite TV mu makuru meza tugenda tubagezaho y'amakipe avugwa hano mu gihugu y'amakipe ya hano mu Rwanda amakuru arimo kugenda avugwa muri sina yaho mu Burundi tugenda tuyabagezaho dore ko dufite na gahunda yo kubagezaho amakuru arimo kuvugwa muri kagace ka Afrika y'Iburasirazuba cyangwa se hano muri East Africa yose ni update tugenda tubanyuramo ndetse tunabagisaho umunsi ku wundi rero wahisemo neza kuba warakanze subscribe hano kuri Verite TV n'iby'agaciro kenshi cyane nanone kongera kubana namwe mwese mwakanze subscribe niba rero udukurikira n'iby'ingenzi cyane ndetse unakanda subscribe amahoro n'imigisha by'Imana bikomeze byibanire nawe umunsi ku wundi rwose ndagushimiye cyane munyemerere rero wirebere munsi ya video ukandi kuri buto ya subscribe nongere mbigusabe rwose kuko ni ingenzi cyane ubundi uraba udufashije kubafasha munyemerere twerekeze muri equipe ya APR Football Club muri equipe ya APR Football Club nyuma yuko ubagiragaje kuganira n'umukinyi ukomeye cyane witwa Ngweni Ndasi ubu equipe ya APR Football Club yanze kuva muri Kameruni izana undi mukinyi undi myugariro ukomeye cyane ukinira ikipe y'igihugu ya Kameruni mu minsi yasize nibwo twababwiye ko ekipe ya APR Football Club iri gushaka myugariro ngo ni Ndasi ariko byaje kwanga bahita bafata umwe muri ba myugariro bamazina 5 afite amazina 5 araremereye aba akinira ekipe y'igihugu ya Kameruni arahamagarwa ekipe ya APR Football Club ikomeje kwibaka nyuma y'abanyamahanga bakomeye cyane turi buze kugenda tubabwira tunabasubiriramo neza bagera kuri 6 imaze kuba isinyisha rwose ikaba ikeneye umudefanseri wa 7 uremereye cyane w'izina ari nabyo yahise ikora rwose ikikuzara mu gihugu cya Kameruni nyuma yo kuganiriza ngo ni Ndasi ibiganiro ntibyaza gukunda rwose bazanye umunyakameruni w'amazina 5 biteganyijwe ko agomba kugira hano mu gihugu cy'u Rwanda mu cyumweru gita nta gihindutse akaza gutangirana na staff cyangwa se yakaza gutangirana imyitozo n'abandi bakinyi bagiye batandukanye ni nako kandi muri zindi updates zigiye zitandukanye mbere uko twinjira muri equipe ya APR Football Club mu buryo burambuye munye ko tugira tubagezaho za updates zihari yuko equipe ya Musanze Football Club kuri uyu wa gatanu wasize hari tariki ya 14 z'ukwezi kwa 7 nayo yatangiye imyitozo yoroheje hari ya kuri stade ubworoherane ya karere ka Musanze ni nako kandi kuri uyu wakatira tariki 15 z'ukwezi kwa 7 biteganyijwe ko ekipe ya APR Football Club iribuze kugenda itangira imyitozo hamwe n'abakinyi ibayo gake mu buryo rwose busa nk'ubu butaremereye cyane ni nako kandi umutoza ekipe ya APR Football Club ngo ntirabona umutoza cyangwa se utaragira hano mu gihugu cy'u Rwanda iyi myitozo izakomeza kugenda ikurikiranwa na Ben Musa umutoza ugifite amasezerano agera ku kwezi kumwe muri iyi ekipe atagira no ku kwezi muri iyi ekipe ya APR Football Club ni nabyo turibuze kuba turebera hamwe impamvu APR Football Club itazana umutoza uyu munsi turasa nk'abegera intebe busesenguzi gatoya tubabwire impamvu ihari kandi yukuri tuze kubahereza idonido rigiye ritandukanye twerekeze muri ekipe ya Rehospor muri ko twerekeza muri APR Football Club tubabwire ko ku munsi w'ejo wasize hari tariki 14 hari kuwa gatanu ekipe ya Rehospor yatangiye imyitozo itaremereye cyane
yatangijwe cyangwa se no yatangijwe n'umuyobozi wayo wa Yezu Jean Fidèle ndetse itozwa n'umutoza wungirije rwa Kakrode. Gusa iyo myitozo rwa Kakrode yatujije yayibwiwe n'umutoza Zefani Arifani, mutoza mukuru wa hariya mu gihugu cya Tunisia, rwose niwe waje kuba abwira rwa Kakrode imyitozo agomba gutoza abakinnyi ba ekipe ya Hotspur. Nako kandi abafana bari baje kwihera ijisho abakinnyi bayo bakomeye b'abanyamahanga ntibigeze bahagaragara, rwose abanyamahanga bose Hotspur yamaze kubigura ntibigeze bahagaragara, ahuko hajemo abanyarwanda gusa, hajemo abanyarwanda rwose. Iyi ekipe ya APR Football ya Rayon Sports yasinyishije naho uwitwa Aruna Musamaje ukomoka mu Burundi ndetse na Chelsea Bari ndetse na Simon Tamare banya Uganda ndetse w'umunyaruganda ndetse n'umunyamayo Kruse Frabe, bose nta numwe wari uhari, ahuko hari hibereye abanyarwanda yaguze barangajwe imbere na Nsabimana Aimable ndetse na Soromogo Ari ndetse na Bugingo Hakimu wavuye muri Igasogi United, rwose naho ibyo kuvuga ngo bariya abanyamahanga ngo barahari, abafana bategereje aba banyamahanga, amaso aza kuba ahera mu kirere. Ekipe ya APR Football Club yatangiye rero kuganiriza, ubwo ni nako dise tuyinjiramo, rwose iri mu biganiro bisa nk'ibyanarangije kuba bigera ku musozo n'umukinnyi ukomeye cyane rero nyuma yo kwifuza ekipe ya APR Football Club kwifuza myugariro ngo n'indasi bikanga byanze. APR FC yanze kuva muri Cameroon, rwose amara masa izanye myugariro ukomeye cyane, yahise yinjira mu biganiro rwose na myugariro witwa Salomon Charles Bienvenu ni Banga Binjeme. Nongere ndisubiremo, yitwa Salomon Charles Bienvenu Banga Binjeme, ni myugariro umunya Kameruni ndetse unakinira ekipe y'igihugu ya Kameruni. Uyu myugariro araremereye cyane, n'uwizina riremereye rwose, afite imyaka 27 y'amavuko, yavutse tariki 19 Mutarama 1996, yavukiye hariya za Yaounde muri Cameroon ndetse akinera n'ikipe y'igihugu ya Cameroon. Nkuko nakomeje kugenda mbibabwira mvunagura ingingo za makuru turi buze kwibandaho muri iki gihe gito tumaranye, uyu mukinnyi ashobora gukina imyanya itatu mu kibuga, aho akina rwose nka myugariro, agakina ku ruhande ndetse agakina no mu kibuga hagati. Uyu ni myugariro uremereye cyane, Binjeme Banga yakiniye amakipe arimo Al-Ahly ya hariya mu gihugu cya Maroc nimba nibuka neza, akinira ikipe yitwa Difa Al-Jadida, akinira ikipe yitwa Koto Sport Dogarwa ndetse akinira n'ikipe yitwa Chrome Sport, ndetse rwose aje kwiyongera kuri Bourguiya Prince na Nigena Crema basanzwe bayoboye ubwugarizi bwa ekipe ya APR Football Club, rwose aje abiyongeraho mu buryo bw'ubwugarizi. Ekipe ya APR Football Club ikomeje kugenda yiyubaka, ishyiramo amaraso mashasha ndetse imanura intwaro z'abanyamahanga. Munyemerere imbere gato yuko twerekeza ku musozo w'iyi nkuru, nganire namwe bafana banjye cyangwa se nshuti za Verite TV. Munyemerere mwebwe mwabanye natwe kugeza ku musozo w'inkuru, mbisabire aka kantu. Mwabantu mwe abasportifu kuba twakanda subscribe ntacyo bidutwaye. Nzi neza ko abasportifu ntago turi abantu bagira umutima mubi. Kuba wakanda subscribe yawe imwe ikongeraho niyundi video yarebwe n'abantu 500 zikaba subscribe zi 500 byaba byiza, kuko tubafitiye byinshi tubahishiye mu minsi yasize. Twabasezeranyije ko nimudukandira subscribe mukanakura share nyinshi ibintu byacu bikarebwa, byibuze tukagera ku subscribe 10,000 ubwo champion y'u Rwanda izagira abasubscribe bazi 10,000 buzuye rwose. Verite TV tubemere kuzajya tubagezaho highlight zaranze umunsi wa shampiyona, cyangwa se tukabagezaho rev match umukino ukomeye, kuko twagerageje kuganira na bamwe mu bantu bagiye batandukanye batubwira ko rwose kuba twajya ku kibuga tukabakorera live match byemewe rwose nta mpungenge. Ibyo byose tuzabibagezaho rwose shampiyona nijya gutangira, tukuje abasubscribers 10,000. Impamvu mabwira ngo cyabasubscribers 10,000
nibo bazadufasha ndetse tuba tuzi ko ibintu turimo gukora turimo kubikorera audience iremereye kandi abantu benshi rero twajya tubagezaho match ziri live izo mipira za APR Football Club za Kiyovu Sport Ice do Kigali Rayon Sport by'umwihariko kipe yanyu mukunda byose mukazajya mubasha kubikurikiranira hano kuri Verite TV byibuze buri jurune match imwe ikomeye tukayibagezaho iri live ibyo turabisezeranyije nka Verite TV muzabitwibutse mu kwezi kwa munane mu mpera z'ukwezi kwa munane shampiyona itangiye nta kindi musabwa rero no gukanda subscribe tukuzuza ibihumbi 10 ndetse mukanakurasha nyine kugira tubyuzuze mu gihe gitoya rwose ubundi natwe Verite TV tuzabakorera byinshi byinshi uko mutugaragariza urukundo byinshi byiza turashaka kuba chaîne cyangwa se televiziyo ikora amakuru ya sport yihariye kandi meza mu buryo bwayo bwiza nimba dukurikiye rero nyemerera uze muri comment utubwire ataha mwabikoze neza cyangwa se mwabikoze nabi cyangwa hamwongere mwibi cyangwa se mumbwire za transfer zino kuvuga muri ekipe yanjye nkunda cyangwa se ku mukinyi wanjye nkunda byose tuhita tubigukura hano kuri Verite TV ibitekerezo byanyu birayobora rwose muri abagaciro kandi murabingenzi cyane kubana namwe bya munsi ku wundi nye mwabanye kugeza ku musozo w'iyi nkuru muri aya makuru ya za transfer twabagezagaho ni sezerano Verite nk'ibisanzwe mukomeze mugira ibihe byiza mu munsi twabanye kugeza ku musozo w'iyi nkuru